bari kudukora medi komisioneri yaratuguze burundu burundu batugize nkimbwa birwa tuzunguze yaratuguze burundu yaratuguze rwose ikibazo mwumva cyakemuka gute mwadukora ubuvugizi kuko twebwe buri wese afite washaka ushaka gukora hamwe hakora undi ushaka gukora handa akora atatu n'iminota 45 uzamanywa ndi mu murenge wa Kinya mu karere ka Gasabo akaba ari mu gace kazwi nko mu Kugasharu aho bamwe mu baturage bavuga ko bari basanzwe bafite amasoko abiri barema ngariko kuri ubu ngo bakaba barimo kugaraguzwa gati aho mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu baje kurema amasoko yabo bagasanga inzego z'umutekano zirimo abanyerondo ndetse na daso bamaze gufunga inzira y'isoko baremaga ibi aba baturage bavuga ko ari ukubagurisha cyangwa se inzego z'umutekano n'ubuyobozi bakaba barimo kubakoraho igisa n'ubukomisiyoneri njyewe ncuruza imyenda maze imyaka igera kuri 12 nkorera muri iri soko ariko mu by'ukuri njyewe nahageze mu gitondo ngeze hano muri iyi nzira mureba imanuka nsanga abadaso bose bahagaze ngo hano nta soko rihari ngo nitugende iryiri ndababwira ati se ko hano ariho dusanzwe dukorera kandi ko mutubwira ko isoko ryemewe turagenda duce heye barangije baratubwira ngo nitujye kuzenguruka ngo iryiri ya mu by'ukuri iryiri hari isoko ryaho na hano dufite isoko ryacu tumaze imyaka irenga 10 n'ingahe tuhakorera nuko birangije tuzenguruka mu kwa leta turaza turanika tumaze kwanika abakiriya tugira iryira dusanga ni isoko riri guhinda kandi iryira bafite isoko ryabo natwe dufite iryacu turaza turababaza tuti se mwadufunguriye inzira twebwe bacuruza imyenda ko imyenda muyemera none abakiriya bacu baraca hehe kandi bari kujya mu ryiriya kandi atari isoko rimwe barangije baratubwira bati turabakubita icyo mushaka imodoka turazifite turabapakira tubajyana bari kudukoramo igikomisiyoneri baratubwira ngo icyo badashaka ni imboga n'ubuyobozi bwo hejuru mu mabara urumva baratubwira ngo icyo badashaka ni imboga ngo barashaka ngo abantu b'imboga ngo abantu 10 bonyine ngo nibo bashaka ngo abandi ngo bajye mu isoko ry'iryiri iryo soko si turize ni bana biduteguje nta kintu nta nubwo nta n'inama bigize badukoresha twebwe tugiye kubona tubona babidutuye hejuru ubwo yaba ari amasoko atatu yadu bivuze ngo ni abashoramari babiri bahanganye ni abashoramari babiri bahanganye uyu nguyu afite isoko rya ku giti cye na ririya rirahari ku giti cyayo ngo nirinde ngo nitujye muri gare mu by'ukuri nta nama bigize badukoresha ngo batubwire ngo igihe niki muzagenda twebwe baraduhohotera muturenganure rwose bivuze ngo bari kubagaraguza gati cyane rwose inyanya twaziranguye zaboze ibintu byose intoki zatukuye twanabinginze ngo batureke nabura ducuruze ibyo twazanye ubutaha tuzagenda babyanze ngo baradukubita urabona ari iki cyihishe inyuma y'ibi icyihishe inyuma y'iyi njye numva ari amafaranga n'agapigano bari kuducuruza barimo baraducuruza nibatureke dukore twese cyangwa batwereke isoko rihamye tujye gukorera hamwe bareka kuducamo amakipe abantu icumi barasigara hano naranguye intoryi zanjye zigiye guhishira papuro zanjye nazo zirimo ziruma nose najya gucururiza he bafite nta kibazo patoni urabona ngo niki kibiri inyuma madamu ni amafaranga ari inyuma niyo bari kubyiganisha kuko atari amafaranga ntibakadukuye isoko hano ngo batujyane hirya iriya nibatubwize ukuri ikintu bagenderereye icyo ari cyo iri soko rimaze igihe umva nageze nawe ikiganiro ndisanga ahangaha sinibaza ukuntu bajya kuri kuranga barijyana hirya iriya ni amafaranga bari kubyiganisha ni umuntu bari kubyiganisha ifaranga niba ari ifaranga ari kubyiganisha narakuye nguyu asangwa n'abashaka nawe arasangwa n'abashaka umuntu wese ku giti cye arakorera aho ashaka baratugaraguza agati reba nk'izi nsenda zanjye zatukuye izuba ryazumishije inyanya zo namaze kumena reba iri zuba aho rigeze reba amasaha ya nibwo uri buze guhaha ibiribwa amasaha yo gucuruza yarangiye twebwe mutuvuganire rwose mwani ntera mwani twebwe dufite ikibazo giteye gitya twebwe tugeze iryiriya turacuruza tugahomba buri gihe twamara guhomba twafashe umwanzuro nk'abantu bakuru ntabwo turi abana ntabwo batugaraguza agati ntabwo turi abana twafashe umwanzuro tugaruka ahangaha ngo dukorere ahangaha kuko iyo ducururiza ahangaha niho tubona ibirayi by'abana kuko nkanjye nagiyeyo bwa mbere mu 1800 nsubirayo nahombye 3500 noneho njya ku gita mpita mfata umwanzuro wo kuvuga ngo ngende ngaruka ahangaha bo rero kubera amafaranga batanze bari kugenda barwanya Eric ngo ntibamushaka ngo iri ni isoko ni umuhungu nyiri isambu ntabwo nzana ashobora kuba ngo yitabye umurenge bamuhamagaje none rero nk'amwe mudukorera ubuvugizi iri soko nimba bari kureho
barikuraho tugira isoko rimwe baduye isoko rigaragara ko ibihombo ntago twaza ngo umushora mari yarabaguze yaratuguze burundu burundu batugize nk'imbwa birwatuzunguze yaratuguze burundu yaratuguze rwose iki kibazo mwumva cyakemuka gute mwadukorera ubuvugizi kuko twebwe buri wese afite awashaka ushaka gukorera hamwe hakora undi ushaka gukorera handi hakorera kuko uyu munsi badusize mu gihombo gihagije turagira ngo niba amasoko ari abiri niba reka buri muntu wese atunda isoko ashaka cyangwa se bitihe niba bemera yu cyangwa se bavuga ngo isoko ni rimwe bijya ahantu hamwe bamenye ngo tubarijwe ahantu hamwe naho twebwe baradugenda badukina cubu batujujubya bakaduteza ibihombo ubwo rero twebwe icyo twifuza ni uko bagira isoko rikaba rimwe cyangwa se bakareka buri muntu wese bakamuha uburenganzira akatunda isoko ashaka ubwo rero tureba ngo rwose kabisa mutubere umuvugizi abavugizi ibi byo kubabuza kuza gucuruza hakajyaho inzego z'umutekano za daso abanyerondo byabakomye iki mu nkokora byaduteje ibihombo byaduteje ibihombo rwose kandi buri muntu wese aba yaje gushaka amaramuko ubu ibintu ubu abagiye kurangura dore ibintu byose biradendeje habuze abakiriya abakiriya baza bakabuza uburenganzira bwo kugura abantu bakigendera hari na bamwe ndetse bagiye babisubiza mu ngo bavuga ati twebwe tugomba kurema isoko dushaka ngo barimo kuza mu isoko bari kubakubita none se bari kugenda bavuga ati rwose ntabwo mugomba kuva aha ngaha babwiye batubwiye ko badupakirana n'imizigo dufite ni ukuvuga ngo twebwe twagiye kurangura tugeze mu nzira batubwira ko daso zuzuye aha ngaha ko kuko twahasanze niko twasanze bimeze n'inkeragutabara batubujije kurema isoko ryacu kandi ni ukuvuga ngo abashoramari ni babiri uyu nguyu afite isoko ryemewe n'uriya afite isoko ryemewe niba tureke tureme isoko dushaka kuko imisoro turayitanga ni ukuvuga ngo twebwe bari kuducuruza turava aha ngaha tukagirya iriya tugahomba ariko niba tureke dukorere aho dushaka kuko n'uyu nguyu afite ibyangombwa ni ukuvuga ngo iyo tugiye iriya turahomba gusa twamara guhomba n'iyo imvura iguye ntabwo batwugamisha imvura iratunyagira izuba rikica ibyacu niba tureke dukorere aho twunguka ni icyo kibazo dufite ubu ni ukuvuga ngo ibintu byacu biri mu rungabangabo ibimoto birapakiye ngo ibiriya imari zacu ziri mu bibuga icyo ni cyo kibazo nibwo twabaga turi gucuruza none batubujije uburenganzira bwacu batubwiraga ati nitugende nimba tutagiye turagenda nabi imodoka iraza dupakiye mvuga ngo mwashyizweho iterabwoba kandi aya masaha niho twabaga turi gucuruza imari zacu ziri iriya mu muhanda byemera ko dutanga n'inkoni yari igiye kuza ngewe ikibazo mfite aba bashoramari ni babiri umwe akeneye inyungu ze n'undi akeneye inyungu ze ubwo rero twabacuruzi tugomba kujya ku mushoramari twumva dushaka bareke rero umushoramari dushaka tumukorereho n'abandi bakorere ku mushoramari bashaka barimo barareba inyungu zabo ntibarebe igihombo cyacu ubwo rero ntibarebe imari zacu zirimo ziruma ntawe uri buduhahire isaha aza guhaha neza none rero abadore twazinze ibintu nose turabigenza kuvuga ngo ngewe ukuntu mbizi uyu muhungu unyura aha ngaha hano ni isambu yiwe rero yashinze isoko kera rimaze nk'imyaka irenga n'umunani njye nicuruza namumenye hano hari isoko noneho rero uriya mushoramari wo hirya iriya yubatse isoko mu buryo leta ishaka ariko isoko nta n'ubwo ari n'isoko rinini ku buryo aba ba hano n'abahariya bose bakwirwamo ni ritoya noneho hano rero bafashe imboga bafata imboga zose bazijyana hehe urumva iri ryari riri hano na haruguru mu kibuga hari irindi soko bafashe iryo mu kibuga bafashe n'abari hano bose babajyanayo aho babajyanye ntabwo hasakaye ni hanini ariko ntihasakaye imvura iguye bandi bari mu kibuga ntabwo bashobora kugenda ngo bakwirwe muri rya soko yubatse ntabwo bashobora kugenda ngo bakwirwemo none njye narindi kuvugana kare mvuga ni kuva uyu nguyu yaratangiye kera hano akaba ari no mu isambu y'iwabo akaba yarahashyize isoko akaba no muri leta afite ibyangombwa bimwemerera isoko kuva turi kwirinda korona pe bareka uyu nguyu agacuruza bakagabanya bakahana na metero n'uriya muntu nyiri iriya soko rya hariya nawe
nawe bakajya mbese amugani buri muntu akajya hehe awashaka ko ni no kwirinda corona ufasha aba ugafata nabahirira ntago munahagere mure ntago baha kwa nyarukiye aho batwe isoko rya Eden Market Kinyinya hari naryo abaturage bavuga ko barimo guhatirwa kujya gukoreramo tuvugana n'umushoramari wubatsira isoko mu ijwi rye agira ati nitwa Mukundwa nkaba ndumufatanyabikorwa wa karere kuko nitwe twubatse isoko mubona soko riri hano isoko ry'abaturage twaryubatse mu rwego rwo kugira ngo tugabanye akajagari ndetse n'abazungu zayo bari bari mu muhanda kuri uyu munsi turimo turabona ko byagize akamaro cyane ku banyarwanda bari bakeneye aho gukorera ndetse no kubatuye muri kano gace rero hakaba hari akandi gasoko kakoreraga hirya aho bitaga mu gasharu ariko ubuyobozi burebye bukabona ko hano habonetse isoko bwifuje ko nabo bantu baza bagakorera hano habaho ubwumvikane habaho inama zitandukanye ubuyobozi gusaba abaturage ko baza bakegera aho isoko riri noneho hazaboneka ubushobozi isoko rikaba ryakwaguka habayeho ubwumvikane nta muntu wigeze hatirwa kuza hano kuko abaturage ubwabo ni bo bemeye kuza kuko abantu babatije aho gukorera abantu bemeye gutanga ubutaka bwabo babuha akagari kugira ngo abaturage base bakoreremo rero turifuza ko abaturage kuza kwabo hano bizatuma n'iryo soko rishobora kuba ryakwaguka kuko banyiri bibanza bafite ubushake bwo kuba bakubakira abantu bakoreramo hano kugira ngo abantu bacuruza babone aho bakorera heza ndetse n'abaza kugura bagurira ahantu heza umunyamabanga cyangwa bikorwa mu murenge wa Kinyendo wa Yeza Alfred avuga ko nyuma yaho kino kibazo kigiriye ahagaragara yahamagaje impande zombi zirebwa n'iki kibazo akabaganiriza ubundi kibazo ngo kikaba cyakemuwe hemejwe ko nta soko rigomba gusenyerwa murindi ahubwo bagomba kuzuzanya bubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya coronavirus nuko icyambere nta gikomesendere kiri hariya icyacyo ni nk'uko inzego z'umutekano z'inshingano zabo muri gahunda yo gukumira rero covid nuko twifuje ko isoko rya ruguru rigira abaturage benshi cyane twifuje ko icyitwa imboga zimanuka zikajya hari hepfo hanyuma noneho haruguru hagasigara icyitwa ibyanye n'imyenda nibindi hepfo ni kuri ya soko rya Eden kuko hari ubutaka bunini abaturage badutuje kugira ngo tubashe gukora kugira ngo bajye mu rugo ahubwo tukabatiza bakorera kugira ngo n'ubuzima bwabo bukomeze kugenda neza batagize ibibazo muri bihe turimo hanyuma irindi riri ku maruguru rikaba ririmo imyenda ririmo amasafuriya ndetse n'isombe tumaze rero kubyumva twatumije impande zombi harimo koperative ebyiri hari iyitwa Zudurwa hakaba n'indi yitwa Gasharu Cooperative Gasharu Market ishinzwe gukurikirana abantu bakorera hariya icya mbere ni uko twababwiye ko bagomba kohereza amabwiriza bakumva ari impamvu kiba byakozwe kuriya icya kabiri twaganije impande zombi zifitanye ibibazo ubwo ni ukuvuga ni koperative ebyiri urebye nizo zajyanye amakimbirane bamwe batwaye abantuza babo abagomba kuza gukorera iwabo twumvikanye rero ko buri muntu amenya ko imboga zijya hepfo ruguru hakajya ibijyanye n'amasafuriya ibijyanye n'imyenda rero tunumvikana yuko ibyari hepfo twashyize muri zone zitandukanye buri koperative igira uruhare rwo kugira ngo bamubirize abo bantu bazamuke no twe tugakora coordination gukurikirana kureba uko byasigaye mu bikorwa kugira ngo bose bashe kweza amabwiriza ya covid bivuze ngo aya masoko yose agomba gukoreshwa nta soko riri busenyerwe murindi urebye icyo dukora ni ukugabanya umubare w'abantu bahari 50% kugira ngo tukayubahiriza kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi tuzagira ibibazo kandi twari tugeze ahantu heza kandi hashimishije kandi tunashimiye n'izo koperative mu ruhare runini badufasha mu kurinda abantu baza hariye bakabakarabya bakabakurikirana kugeza ndetse banasohotse mu isoko ubwo rero tumaze kugariza impande zombi ziyemeje ko ibyabaye bitongera gusubira kandi ko bagiye gushyira mu bikorwa amabwiriza ya covid abanyerondo inzego z'umutekano mu kazi bashinzwe nk'uko kandi bose tubikora turakurikirana ubwo n'ayo makimbirane yari yavutse bajyamo hagati kugira ngo batange umurongo ariko ndahamya ko byahawe umurongo kandi inzego ndetse na koperative tubasaba ko babigira ibyabo
ahubwo nabo bafite baba bafasha abakorera bushake bacu bahari bakabigira ibyabo kugira ngo ibashe gukomeza kugira kugenda neza. Ibi bibaye mu gihe n'ubusanzwe ubuyobozi budahwema kuvuga ko abaturage bakagombye kudacucikana mu rwego rwo guhangana n'iki cyorezo cya COVID-19. BTN TV mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.